nongeye kubasuhuza bakunzi nanone b'ubutumwa bwiza bakurikira ibiganiro by'ubutumwa bwiza bica ku gihe cy'ubuntu TV, kandi tunashimira nyine bene data bahishuriwe umurimo w'ubuntu bakabona ko hari igikwiye gukorwa, bakemera gutanga ubutunzi bwabo kugira ngo iyi televiziyo ibashe kubaho, ndetse ubutumwa tuvugira kuri televiziyo buzagere kure hose hashoboka, kuko ni nacyo gikenewe kugira ngo abantu bamenye ubwami bw'Imana icyo ari cyo, bahishurirwe umucyo w'ubutumwa bwiza aho bari hirya no hino ku isi, bitabagombeye guhaguruka, cyane cyane ko iki kibazo Yesu yasize agikemuye ubwo yahuriraga n'uriya mugore w'umunyesamariyakazi ku iriba, akamubwira ati igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abantu batazongera gushakira data kuri uyu musozi, ubwo abantu batazongera gusenga Imana nk'uko bayisengaga bajya kwishakira mu nzu runaka, ku misozi runaka, ahubwo ko noneho bazajya bayisenga mu kuri no mu mwuka. Mu by'ukuri Kristo yari ari guhishura ibijyanye n'urupfu rwe, yari ari guhishura ko noneho ari we ugiye guhinduka urusengero, yari ari guhishura ko ari we noneho ugiye kujya asengerwamo, kuko ukuri se ni ukuri ni Kristo, mu mwuka se ni hehe? Ni muri Kristo. Rero uko niko gusenga kw'abizera, niko gusenga kw'abana b'Imana. Ushobora kwibaza se ko mu kiganiro cya mbere twabonye atasenze, burya narindi gusenga. Abera b'Imana duhora mu masengesho, gusa ntabwo abantu bapfa kubona uburyo dusenga, ariko iyo wageze mu bera, iyo wabaye uwera, umenya nawe uko ukwiye gusenga so, uko uganira na so, kuko gusenga ni ukuganira n'Imana, umenya uko uganira na so. Rero ikibazo ni uko abantu bafite uburyo bagiye batozwa, baho na basekuruza karande, akaba se ndasinzira, ndapfukama, ndagira gute, ndakora ikimenyetso cy'impande kimwe, bari cy'impande nyine ko nibuka. Nibyo Yesu yavuga ngo none igihe kirageze, noneho ubwo abasenga data, bansenga by'ukuri, noneho bansengera mu kuri no mu mwuka. Ukuri yo ni muri Kristo, no mu mwuka ni muri Kristo. Aho niho twebwe abizera, niho abera b'Imana, niho intungane z'Imana zisengera. Ubushize twaganiriye ku kiganiro kigaragaza uburyo igitambo cya Kristo cyangwa se urupfu rwa Kristo rwakuyeho ibyaha byose by'inyokomuntu byaba ari mu isi, ndetse n'imihango yakorwaga. Muri iki kiganiro turagaruka n'ubundi tugira ngo twuzuze cya kiganiro twahereyeho mbere, ariko reka nse n'uvuga muri make wenda mu ncama cyangwa se mu ngero nke z'imihango, zimwe mihango yakorwaga. Mu mihango yakorwaga mu isezerano rya kera, ubundi harimo umuhango w'amaturo, hakabamo umuhango w'igitambo. Igitambo cyaraturwaga kigaturwa Imana, ariko icyo gitambo cyagombaga kubonekaho ibintu bitatu by'ingenzi, ari nabyo byasabwaga umuntu byanze bikunze yasabwaga ibintu bitatu, kandi ibyo bintu bitatu yasabwaga mbere ntibyahindutse, kuko Yesu yaravuze ngo ntimugire ngo amategeko nje kuyakuraho. Niba Mose yarababwiye ngo ntuzasambane, ngewe noneho nje no kubabwira ngo ureba umugore wundi akamwifuza, uwo nguwo agiye mu gatebo kamwe, urubanza rumukwiriye nk'urw'umusambanyi. Hanyuma ibyo bintu bitatu byasabwaga rero mu isezerano rya kera ni igitambo. Icyo gitambo rero cyagomba kuba ari igitambo kizira inenge, hanyuma icyo gitambo cyatambwa kikaba ituro, kandi kikavamo nanone n'umubavu cyangwa se umubabwe uhumurira neza Imana. Ni icyo kintu cyagombaga gukorwa kuri iryo turo rigizwe n'igitambo, rikavamo n'ibyo bintu ko ari bitatu mbivuze. Ariko mu isezerano rishya, mu murage w'abera, kuko twarazwe igitambo noneho gikubiyemo ibyo bintu byose, kandi cyanyuze Imana. Imana iravuga ati ndanyuzwe, iki gitambo kiranyuze, nk'uko tubisanga
mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice 5 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3, avuga ngo mwigane Imana, nukuri mwigane Imana nk'abana bakundwa, ngo Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro ndetse n'igitambo n'umubabwe uhumurira neza Imana. Ngibyo ibintu Kristo Yesu ku musaraba igorogota yakoreye inyoko muntu. Ariko na n'ubu abantu ntabwo barakabyizera. Oya, baragereka yaho maturo, baragerekaho ibyabo bitambo by'uburyo butandukanye, baragerekaho izabo mpumuro, ibikorwa byabo mve ko byahumurira Imana neza. Uko ni ugupfobya umurimo w'ubuntu wuzuriye ku musaraba igorogota. Kandi ndababwiza ukuri ko gupfobya mu maraso ni nacyo kizarimbuza umuntu. Uko abantu bashobora gupfobya amaraso niko bashobora kuba guhinduka abanzi b'Imana. Mu by'ukuri rero urumva ko Kristo yarabirangije. Dukunda kuvuga ngo Yesu yarabirangije, abantu basi ibyo yarangije ni ibiki? Ati none se dukora ibyaha ngo ubuntu busage, ubundi si ibyo ukora ninde yakubwirije kubikora? Hari umuvugabutumwa, hari umuntu ugeze kukubwiriza kubikora? Ahubwo ikibazo ni uko utisobanukiwe. Wowe ubwawe uri icyaha, uru ruganda rukora icyaha, rukora ibyaha, uru ruganda rukora ibyaha, ntiwisobanukiwe. Ariko twavuga ngo yarabirangije, abanzi b'umusaraba wa Kristo, abarwanya ubutumwa bwiza, kandi abo ngabo nyine n'ubundi bahozeho, kuko ngo urubyaro rw'umubiri rurwanya urubyaro rw'umwuka. Niko byahoze, uko byari kera na n'ubu niko biri. Nta n'ikizahinduka, nta kizahinduka. Rero turashima Kristo Yesu wabirangije byose, akabirangiza ntasigaze na kimwe, akishyiraho ibyaha by'inyoko muntu, kuko icyamuzanye si kugira ngo acireho abari mu isi iteka, ahubwo yaje kugira ngo abari mu isi bose bakizwe nawe. Akora misiyo yari imuzanye, arayirangiza, aravuga ngo noneho byose birarangiye, ncunguye umuntu aba aracunguwe. Urubanza rwari tugereje umuntu rubarukuweho kubwo kwigomeka k'umukurambere wacu Adamu. Urwo rubanza tuba turukuweho. Rero ikibazo gihari ni ukugira ngo umuntu asobanukirwe aya makuru. Ariko rimwe na rimwe abantu ntiwabarenganya, amatwi yamenyereye kumva inkuru mbi ntashobora kumva inkuru nziza. Niyo inkuru nziza ije yumva ko ari inkuru mbi. Amatwi yamenyereye kumva uzarebe mu buzima busanzwe, iyo ufite umuntu agahora kuhamagara akubwira ibibazo, niyo yaguhamagara kuri telefone agiye kukubwira ikintu cyiza, ukibona koroye, ukibona telefone ye ukabona ko ari iguhamagaye, muri wowe mu buryo bw'imitekerereze hahita yandikamo ko arongeye kandi aragarutse, dore runaka aragarutse. Nyamara akuzanira indi nkuru itandukanye na yayindi. Natwe rero ku gihe cy'Ubuntu TV nta kindi tubazaniye inkuru nziza y'ubutumwa bwiza. Ni nako marayika w'Umwami Imana yasanze abungeri kubera ko hari inkuru bari basanzwe bumva, ariko bamubonye baratinya. Akavuga ati mwebweho mwitinya, dore mbazaniye inkuru y'umunezero uzaba ku bantu bose, nta exception, nta n'umwe uvuyemo, ni abantu bose. Mu by'ukuri agakiza kagenewe abantu bose, kahawe abantu bose. Isi yose ifite agakiza, ahubwo ikibazo ni ukwihuza n'icyo kintu Kristo yabakoreye ku musaraba igorogota kugira ngo bahure nacyo, be kwigirira nabi. Imana yababariye. Urupfu rwa Kristo rwarabirangije, rwakuyeho iyo mihango, rukuraho ibyaha, rurabirangiza. Imana iravuga ngo ndanyuzwe, ubutabera bwanjye buruzuye, bwuzuriye mu mwana wanjye, bunyuzuriyemo. Ariko twagiye duhura n'abigisha amategeko ba mihango y'idini, ababwenge bw'isi batuyobora aho dushobora gukurirwaho umutwaro, ahubwo uko turushaho kwinjiramo tukarushaho kuremererwa, ndetse tukumva urenda kutugwira. Ariko hashimwe Kristo Yesu watanze amakuru yose, ariko nta nawe yagiye kuko ari muri twe, ko yari yaravuze ngo nzaboherereza uwo mufasha, ari umwuka wera. Ariko uwo mwuka wera niwe Kristo, n'ubundi niwe Kristo. Umwuka wera niwe Kristo, Kristo niwe Mana, Kristo niwe mwuka wera. Nzamuboherereza abane namwe, nzabana namwe, nzagendana namwe, nzatura muri mwe. Hanyuma ariko biratangaje kuko igihe cya none n'ubundi abantu baracyakora
ibyo ya mihango, niko bahakana urupfu rwa Kristo, ariko mu buryo bw'amayoberane, mu buryo abantu batapfa gusobanukirwa. Usanga abayobotse amadini hirya no hino barahabwa inyigisho z'abantu z'imihango bahawe n'abasekuruza akarande, ariko ntizishobora kurwanya irari ry'ibyaha riri mu mibiri yabo. Kandi namwe mwumva ubutumwa bwiza, muri abagabo kubihamya, muri abagabo bo kwihamiriza ibibabaho, kuko igihe waturiye ntibigeze bishiramo, igihe wagiriye mu ntebe ya penitensiya ntabwo bigeze bishiramo, ahubwo na n'ubu uracyabyibonaho, ndetse ukajya mu bwihebe bukomeye. Ariko wahuye n'abigisha bamwikirisha amategeko, wahuye na ba bwenge bw'isi bakuyobora ahantu udashobora guturira umutwaro, ahubwo uko urushaho kwatura, uko urushaho kujya mu ntebe ya penitensiya n'indi mihango itandukanye ikorwa, niko urushaho kuremererwa n'umutwaro. Uko urushaho gutura mu maturo, uko urushaho gutanga icya 10, niko urushaho kuremererwa, ndetse ntunagikiranukeho. Njya ntangara cyane, usanga bya byumba navuze nagereranyije n'amadini atandukanye, nibutsa ko idini ari rimwe, buri cyuma kigenda kishyira yacyo amategeko, kigatoranya. Kimwe kikavuga ngo twubahiriza amategeko y'Imana, ariko kikagira ibyo gitoranya. Ikindi kikavuga ngo ariko reka dutoranye, reka dukuremo icya 10. Icya 10 wa mugani se reka bagitoranye, nta n'ibiceri bizamo, ni inoti gusa. Ariko ibyo byose ni uburyo bwo gupfobya umurimo w'ubuntu uzire ku musaraba Golgotha, kuko nk'uko twabibonye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice 5 umurongo wa 1 gukomeza, muraza gusanga icyo Kristo yakoreye abizera, icyo Kristo yakoreye itorero. Mu by'ukuri rero, nshuti z'umusaraba, nshuti bakunze ubutumwa bwiza, turi hano kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza. Nta yindi nyungu tubitezemo, nta yindi nyungu duharanira, ahubwo kuko tuzi ibyo twabayemo, ni nacyo Pawulo niko byamugendekeye. Nawe yari mu barenganya Kristo kandi azi ko ari gukorera Imana, ariko ahishuriwe umusaraba wa Kristo, urupfu rwa Kristo rumugezeho ruramutsinda, abona ko ari umunyabyaha, ndetse atinyuka no kuvuga ati mu banyabyaha b'imbere ni njye wa mbere. Ariko niyo yagira ibyo yirata byiza, ni imbere y'abantu, si imbere y'Imana. Natwe rero turashima Imana duhishurira ubutumwa bwiza kugira ngo natwe tubugeze ku isi, kuko isi nta kindi kintu ikeneye ubutumwa bwiza. Ikeneye ubutumwa bwiza. Ni munyemerere dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 1, duhere ku murongo wa 1. Haranditswe ngo ku murongo wa 14, niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, iboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose, kandi rero nawe byaremewe. Yabibanjirije byose, kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero, kandi niwe tangiriro, ni imfura yo kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we, kandi imaze kuzanisha amahoro amaraso yo ku musaraba, we imwiyungisha n'ibintu byose byo ku isi cyangwa ibyo mu ijuru. Namwe abari batandukanijwe n'Imana kera, mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we, ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawa. Imana yacu ishimwe. Imana yacu nishimwe. Kristo Yesu ashimwe kandi ahimbarizwe ibyo yakoze, ahimbarizwe icyo yakoreye inyoko muntu. Niwe mutwe w'itorero, niwe torero. Noneho se kandi itorero riraba ryarindi ryawe wiyitiriye, cyangwa se ryashinzwe n'abafite inyungu runaka, ukabingaruzwa umuheto kugira ngo mu by'ukuri b'intego zabo bazigereho. Ariko hano Pawulo arabisobanuye neza, agaragaje ko ari we waducunguje amaraso ye kugira ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Mbibutse ko uhereye kuva na kera
ibintu byose byezwa n'amaraso. Hatabayeho kumeneka kw'amaraso ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha. Ariko Kristo aza ari igitambo kizima, aza ari incungu y'abatuye isi yose, ngo aducunguza, ngo amaraso ye tubasha kubabarirwa ibyaha byacu byose. Amaze gukora uwo murimo ntibyagarukiye aho ngaho, ahubwo yadukuye mu bwami bw'umwijima atwinjiza mu bwami bw'umwana we, atwinjiza mu bwami bwe. Mana ishimwe, ni igikorwa ubwe yikoreye, nta ruhare rwa muntu rurimo. Mu gakiza nta ruhare rwawe rukenewe, nta ruhare rw'umuntu rukenewe, kuko urwaye ruranuka. Nushaka utanga ibya mirenge, nushaka wubake ibyitwa insengero z'umujyi wa Kigali zose cyangwa zo mu Rwanda zose, ariko biranuka imbere y'Imana, biranuka, Imana birayinukira. Kandi uko urushaho gukiranuka kwawe, kwinjira mu gukiranuka kwawe, niko urushaho kwegera umwobo wa Gehinomu, niko urushaho kuba umwana w'umusaraba, uwo umwana wo kurimbuka. Uko urushaho kwiringira no kwinjira mu gukiranuka kwawe, niko urushaho kwegera umwobo wa Gehinomu, niko imigozi ya Satani ishobora kuguhambira, kuko ibyawe biranuka. Niwe waducunguje amaraso ye kugira ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu byose, nta na kimwe gisigaye. Rero urupfu rwa Kristo rushimwe, kuko amaraso ye yaje akuraho. Mwibuke ko amaraso ye yatonyangiye kuri wa musirikare wari umaze kumutera icumu, amutonyangiye byonyine. Mu by'ukuri impinduka ziraba, akuraho urubanza rw'ibyakorewe. Cya gisambo ku musaraba cyizeye ko cyahishuriye ko Kristo ari umwami, Kristo ari Imana. Mu by'ukuri nta kindi gihesha abantu bose gukiranuka mu isi no mu ijuru keretse kwizera ko umuntu yogejwe de. Amaraso ya Kristo yamwogeje de. Amaraso ya Kristo yaje kugira ngo yoze abantu bose de, bahinduka bera imbere y'Imana. Imana yo ireba abantu, uru rutonde rw'ibyaha abantu bashyizeho, Imana ntirubona, ntibyibuka, aravuga ngo sinzabyibuka ukundi, byeyuwe nk'igicu cya rukokoma, bikuweho, sinzabyibuka ukundi. Ibyaha byanyu n'ubugome bwanyu ntabwo nzabyibuka ukundi. Ariko usanga abantu uko bukeye n'uko bwije baributsa Imana ibyaha, barayibyibutsa, bagakora urutonde. Hari urutonde abantu bashyizeho, hari urutonde abantu bashyizeho ngo bibutse Imana, baributsa Imana ibintu yibagiwe. Iyo paje Imana yayikuyeho ntikiyibona, ahubwo yo irabona ko yatanze agakiza, yababariye abantu bose. Kuko muri Kristo Yesu arimo Imana, nk'uko twabisomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorisayo, igice cya mbere, nk'uko twabisomye ngo muri Kristo Yesu nimo Imana yiyungiye n'abari mu isi bose, ntiyabikibabaraho ibyaha. Ngo noneho rero tubitse ijambo ry'umwuzuro. Haleluya, Mana ishimwe, yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Iryo jambo ry'umwuzuro nuko ariho ubwiyunge muri Kristo Yesu ku musaraba, Igorogota, kuri cya gitambo cyahindutse umubabwe kigahinduka ituro. Mu by'ukuri niho ubwiyunge bwabereye Imana. Ubwiyunge burabaye, ubwiyunge burabaye 100%. Nta muntu nkibaraho ibyaha, ahubwo ndi kubabona ari abera, ari abaziranenge batagaho. Ikura abantu mu bwami bw'umwijima, hanyuma ibinjiza mu bwami bw'umwana wayo. Twebwe abakijijwe, twebwe abera b'Imana, intungane z'Imana, duhindurwa abami, twinjizwa mu kindi gihugu cy'ubwami. Ni igihugu gituwemo n'abami gusa. Nubwo umubiri mu buryo buri fizike, nge Frederic abantu bambona, ariko ndi mu kindi gihugu cy'ubwami, kandi ndi umwami muri icyo gihugu. Ndi umwami, ndi umutambyi. Ntabwo ndi umutambyi muri ubwo bwami, ahubwo ndi umutambyi hagati y'Imana n'abantu bataramenya ubutumwa bwiza.
ubu ndi gutamba, ndi gutamba ubutumwa bwiza, ndi gutangaza iki gitambo. Muri icyo gihugu duhabwa inshingano yo gutamba cyangwa yo gutangaza ubutumwa bwiza, ariko bwami bwa Kristo, kugira ngo abantu bizere icyo Imana yabakoreye, hanyuma bababarirwe ibyaha byabo, bamenye ko Imana yababariye. Hari umuririmbyi, indirimbo ya 64 mu ndirimbo niba nibuka neza zo gushimisha Imana, harimo igice kivuga ngo, itangira ivuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti, abayirebyeho bariwe bafite ubusagwe bw'inzoka, ubumara bw'inzoka burimo. Nta kindi basabwe ni ukureba bakitegereza, bakizera ijambo Mose ababwiye ko niba yareba kiriya gishushanyo cy'inzoka yacuze mu miringa ko bari gukira. Ariko banze kurebaho. Hari abarebyeho barakira, ariko hari n'abatararebyeho, bakomeza kuba muri ya mihango yabo, bavuga ati ntabwo inzoka, turabizi ko muri Isiraheli tuzi imiti ikoreshwa igombora inzoka. Ikintu Mose acuze areba imiringa yambuye abagore, akacuramo inzoka tureba akayimanika, ngo niturebe ngo turakira. Hari imiti yacu gakondo, hari ibyo twahawe n'abasokuruza karande. Ni nayo mpamvu uko bimeze na n'ubu niko bimeze, uko byari bimeze na n'ubu niko bimeze. Abantu baranga kureba kuri Kristo, kandi ntushobora kwakira agakiza, ntushobora gutsindishirizwa utitakarije icyizere, kuko kugira ngo ukizwe ni uko witakariza icyizere ku kibi n'icyiza, ukitakariza icyizere ko nta cyiza na kimwe cyaguturukamo, kuri mubi rwimbi, nta n'icyo abantu bakubonyeho nubwo wibumbaritse, ariko ubusabwe bw'ubumara bukurimo urabuzi. Guhishurirwa rero icyo kintu no guhishurirwa umurimo w'Imana wuzure ku musaraba Golgotha, icyo umurimo w'Imana wakoze kuri iyo nyoko, kuri iryo komoko ryawe, niko gutsindishirizwa, niko guhabwa agakiza, niho ukura urwandiko rw'agatanga ka mbere, niho ukurirwaho umutwaro. Ngo ariko ngo Abisirayeli bakomeza gukoresha imiti yabo gakondo, imiti yabo bahawe basekuruza na basekuruza karande, kugira ngo ubumara bw'inzoka bubavemo, ngo bakarinda bapfa. Ngo abemeye guhanga amaso, ngo ni nako Kristo nawe akwiye kumanikwa, kugira ngo abantu bamurebe, bamuhanga amaso, bamenye icyo urwo rupfu rukoze. Abantu benshi barizera, ariko bizera ikizi? Ntabwo bizera ko urupfu rwa Kristo rwabahinduye abera. Niyo mpamvu umuntu umaze imyaka 40 mu idini mubaza kuvuga ati se warakijijwe? Narakijijwe. Wakijijwe iki se? Ati Kristo, urupfu rwa Kristo rwarambara, rwakubabariye se iki, rwagukuyeho iki? Ati ndihana, ndagerageza, ati ndacyarwana intambara yo kwizera. Iyo ntambara se wamaze urayirwana kukize mu myaka 60 50, byibuze ugeze kuri iyo percentage, ugeze ku kihe kigero? Kihe kigero? Kubwira ati ndabona bikiri hasi, ariko wayobowe aho utagomba gukurirwaho umutwaro. N'ikimenyimenyi urashobora kuremererwa. Turi hano kugira tubatangarize inkuru y'umunezero wabaye ku bantu bose. Kristo yarabirangije, Kristo yacunguye inyoko muntu, Kristo ubwe yishyizeho igihano warukwiriye, igihano kiguhesha amahoro, niwe wagihanwe. Reka dufate urugero wenda ko biherutse gukorwa n'umukuru w'igihugu cyacu, ubwo yatangazaga imbabazi ku bagororwa. Mu by'ukuri ziriya imbabazi za Perezida wa Repubulika zikuraho icyaha ndetse n'ingaruka zacyo mu buryo bw'abantu. Ni ukuvuga ngo Perezida niwe mucamanza w'ikirenga mu gihugu, Perezida wa Repubulika niwe mucamanza w'ikirenga mu gihugu. Niba atangaje ngo ibyaha bagororwa 500,000 ibyaha bakoze n'ibihano bahawe barabibabariwe, ubwo n'ingaruka zabyo biragendana. Rero urupfu rwa Kristo, tekereza noneho Perezida babariye abantu, abafungwa, ariko umuntu akomeza kwibona muri gereza, apfobeje imbabazi umukuru w'igihugu yatanze, arazipfobeje. Uko rero niko bimeze, nk'uko twagendeye muri iri jambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorisayo, igice cya mbere,
guhera ku murongo wa 14, ni ukuvuga ngo urupfu rwa Kristo niwe waducunguje amaraso ye kugira ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Noneho abantu baracyabyibonamo, nyamara Yesu arabona arabahinduye abera baziranenge, arabona arabahinduye abaziranenge, kuko mu rupfu rwe niho Imana yiyungiye n'abari mu isi bose, ntiyabikibabaraho ibyaha. Tekereza rero umuntu wakeresheje imbabazi za nyakubahwa perezida wa repubulika hano mu isi yagenzwa ati? Kazwe umuntu noneho wakeresheje amaraso y'umwana w'Imana azira inenge, aho ugira ngo wowe azarokoka? Azarokoka? Ntabwo azarokoka. Ariko igihe nk'uko iyi televiziyo yizwe ngo ni igihe cy'ubuntu, igihe cyo gutangaza izi mbabazi, cyo gutangaza ubwami kirahari. Turahari kugira ngo dutangaze ubwami bene data, nta zindi ndamu. Hari ibibazo abantu bakunda kutubaza y'ubuganirira ubutumwa bwiza, akubwira ngo se numbwiriza ubutumwa bwiza ndajya he? Urajya he? Urajya muri Kristo Yesu? Hari ahandi se? Ni ikibazo rwose umuntu dukunda guhura nabyo. Kumbwiriza ubutumwa bwiza ndabwumva, ariko se nubumbwiriza ndajya he? Urajya muri Kristo Yesu. Ko babumbwirije nkagira inzu njyamo yitira izina ry'Imana, wowe nubumbwiriza ndajya he? Uranjyana mu ruhe rusengero? Urajya muri Kristo Yesu, kuko ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa. Urajya utazacirwaho iteka nyine, ni muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu abwiye uriya Musamariya ati ntabwo abantu bazongera kunsengera kuri uyu musozi. Niyo mpamvu nitujya mu byakozwe n'intumwa ibice 17 ku murongo wa 24 gukomeza, mwahasoma mwitonze nta kibazo, singiye kuhasoma. Ariko Pawulo ubwo yagendagendaga muri Ateni mu Bugereki, ngo yahasanze ibicaniro bitandukanye, ariko ngo asanga ngo icyanditswe ngo icy'Imana itamenywa. Aravuga ngo iki cy'Imana itamenywa niyo nje kubabwira, ngo iyi ngiyi rero kuko ari umutunzi w'imbabazi, haleluya, kuko ari umwami w'ijuru n'isi, ntiba mu nzu zubatswe n'amaboko y'abantu, ntiba mu nsengero. Muri Bibiliya ntagatifu nyine iramba Bibiliya ntagatifu bavuga ko ntiba muri kiliziya yubatswe n'amaboko y'abantu. Irahakanye ko itaba muri ziriya nzu mujya kwishakiramo. Ntabwo ziriya nzu nta Mana ibamo, nta Mana ibamo. Simba mu nzu zubatswe n'amaboko y'abantu, kandi sinkorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo nkennye. Ni Imana ibyivugira muri kiriya gitabo mbarangiye byakozwe n'intumwa 17:24, wasoma neza witonze. Ntabwo ibyo tubabwira si amagambo y'ubwenge, kuko Imana ntabwo yigeze ishima guhishurira abantu ubutumwa bwiza biciye mu bwenge bw'isi. Oya, ntabwo ari ikintu Imana yigeze ishima. Dusobanuza iby'umwuka bindi. Iravuga ntabwo izo nzu nzibamo, sinkorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo nkennye, ntacyo mpabwa n'amaboko y'abantu. Ibyo utanga rero si Imana uyiheza. Y'abantu bubaka ziriya nzu bakazitirira Imana, ntabwo ari Imana, ntabwo ari Kristo Yesu. Mwibuke ko bamusohoyemo ndetse ashimwa no kubarizwa hanze y'umurwa, kugira ngo dusohoke tugire gute tumusange. Ntabwo rero nta Mana ibamo hariya. Nagarukaga ku gitambo cya Kristo cyo cyatumye twungwa n'Imana. Imana yabyitubaraho ibicumuro, yabyitubaraho ibyaha, iravuga ngo kandi maze kuzanisha amahoro amaraso yo kumusaraba imwingisha ibintu byose, ari biri mu isi cyangwa biri mu ijuru. Iyo uzengurutse hirya no hino muri ziriya nzu bitirira Imana ariko bitari byo koko, usanga aya magambo baragiye bayandikamo. Hari aho nagiye nsanga aya magambo yanditsemo, kandi maze kuzanisha amahoro amaraso yo kumusaraba imwingisha n'ibintu byose. Ariko wabaza umuntu urimo ati biriya bivuze iki, ntashobora kubasha kugira gute kubishyikira. Kandi koko ubwenge bwe ntibwabishyikira, keretse umuntu Imana ibashije igiriye ubuntu agahishurirwa urukundo rwayo, agahishurirwa ubutumwa bwiza.
nababwiraga icyo urupfu rwa Kristo rwakoze. Ya mihango, muri iyo mihango habagaho gutamba ibitambo. Hari intama amatungo yari yaragorewe, ngo buri muntu rimwe mu mwaka asangaga umutambyi akajyana itungo rizira inenge, hanyuma akarambura ikiganza mu ruhanga rwa rya tungo, yarangiza akaryaturiraho, akatura ibyaha bye byose imbere y'umutambyi, hanyuma umutambyi agasogota rya tungo, arisogose mu cyimbo cya wa munyabyaha uzanye igitambo, ariko ngo ibyaha bigatwikirwa. Ntabwo byavagaho, byaratwikirwaga. Nyamara igitambo cya Kristo Yesu kiza kije gukuraho, kiza kije gukemura ikibazo inyoko muntu yari ifitanye n'Imana. Bavandimwe inshuti z'umusaraba, icyo tubabwira ni ubutumwa bwiza, ni inkuru y'umunezero. Kabone nubwo amatwi yawe yaba yaramenyereye kumva inkuru mbi, ariko umunsi tukuzaniye inkuru nziza. Biragoye kugira ngo amatwi abishyikire, ariko ntibiva ku bushake bwawe, ntabwo biva ku muhate wawe ubigirira, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Icyakora turakurarikira gukomeza kugira inyota, kuko uko ugira inyota, uko urushaho kugira inyota, niko Imana nayo ibona iyo nyota iri muri wowe. Hirya no hino mu madini atandukanye harimo abantu bahamagawe n'Imana, bumva Imana irahamagaye, ariko bayobera kwa mwikisha amategeko no kwa mihango y'idini, bazi ko bazaturirwa imitwaro. Abo bantu umunsi bazumva ijwi ry'Imana bazarimenya, umunsi bazumva ubutumwa bwiza bazamenya ko ariko ba bandi barimo bafite inyota, bashaka gukiranuka, ariko bakabona ntibari gukiranuka Imana ishaka. Abo ngabo umunsi bumvisha ubutumwa bwiza tubabwira, mu by'ukuri inyegamo izakurwaho, bahindukirira umwami utanga ubugingo, bazamenya ko ari ijwi ry'Imana, kuko niko Kristo yivugiye. Yarivugiye ubwo ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye zikarimenya. Iyo ijwi ryanjye ryazigezeho rimenya ko ari njye uvuze, kandi ijwi ryanjye ntizishobora kuryitiranya n'andi majwi, ngo andi majwi ntabwo ushobora kuyitaho, andi majwi ntizishobora kuyitaho. Muri Kristo Yesu nimo Imana yiyungiye. Naje hano gutangaza ko muri Kristo Yesu arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi bose ntiyabikibabaraho ibyaha. Imana nta byaha ikikubaraho, ariko ukeneye guhishurirwa aya makuru, ukeneye kumenya aya makuru, ukamenya urupfu rwa Kristo rwakoze kuri wowe, hanyuma ukaba mu mudendezo w'abana b'Imana, ukaba wenjoyinga agakiza, umunezero w'agakiza, ukaba unezerewe, utunze umutima, ukegera intebe y'ubuntu udatinya, umutima wawe uminjiriwemo, gukurwamo kwimenyaho ikintu. Aho ngaho rero noneho ngo yadukuye muri ubwo bwami bw'umwijima atwinjiza noneho mu itorero nyakuri. Aho noneho wakwakira igaburo ryera, aho nawe wamanyagura imitsima. N'ubu ndimo kumanyagura, ndimo ndamanyagura imitsima, ndimo ndatanga igaburo ryera kubera b'Imana aho bari hose. Turimo turamanyagura, ngira igaburo ryera, ngira ifunguro ryera. Iri nibyo yavuze ngo uko muzajya muterana mujye mubigira gutya kugira ngo munyibuke. Ndimo ndamanyagura abera b'Imana aho bateranye abari hirya no hino ku isi na hano mu Rwanda. Ndimo ndamanyagura, uyu ni umutsima ndi kumanyagura. Ibi ni ibyo kurya nyakuri, nibyo Yesu yavugaga akabwira abigishwa be, mfite ibyo kurya nyakuri mwe mutazi. Turimo turamanyagura umutsima. Abera aho bari hirya no hino mwakire ifunguro ryera, turimo murye munywe, mwakire munywe. Ndamanyaguye, uyu ni umutsima manyaguye. Ariko nawe utarayishurwa ubutumwa bwiza, ukeneye kumenya ukuri, ariko ngo abantu bazamenya ukuri, kandi ukuri kuzababatura. Ikibazo ufite ni nako n'abigishwa n'ababwizwa ubutumwa na Yohana umubatiza bari bafite. Ariko umunsi umwe Yohana umubatiza ari kubatiza, Yesu Kristo nawe atambuka hirya, baramubona. Amaze kumubona abwira abo bari kumwe, arabwira ati nguyu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Murambera abahamya, murambera abagabo. Ntabwo umubatizo mbabatiza ukuraho ibyaha by'abari mu isi,
ahubwo dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Yibajije abantu benshi ko bavutse ubwa kabiri, bati narabatijwe, nabwirijwe ubutumwa, hanyuma bandambikaho ibiganza, banshyira mu mazi, bamvutse ubwa kabiri. Ayo mazi ntabwo ariyo yakubyara ubwa kabiri. Ayo uretse no kukubyarwa n'ico ryo ku mubiri ntiyabasha kurikuraho. N'ikimenyimenyi uzajye muri dushe numara koga, woga uburyo bwose bushoboka, ariko nufata esuime ukihanagura, esuime kabiri gatatu uzabona iriho umwanda. Uwo mwanda uvuye hehe? Kuba uvuye muri dushe woze witsitsime. Nkaswe none umuntu bubitse bubije muri ya mazi, ari ya mazi ntashobora gukuraho ibyaha. Uzakore test, uzakora urugero, wenda use n'ufata icyondo cyangwa itakuryisigeho cyangwa se imbyiro, hanyuma uzisige ku zisafuriya cyangwa se z'inkono aho waba uri hose, uzisige ku mubiri, akaboko ukibireze mu mazi, uzakuramo akaboko n'ikakiro zambyiro, uzagakuramo kakiriho wa mwanda. Ukorera ayo mazi atakuraho uwo mwanda uri ku mubiri, ni nako atakuraho ibyaha. Niyo mpamvu Yohana abonye Yesu yavuga ati dore nguriya njyewe ndi integuza, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi nguriya. Bamwe bafa kuri Yohana bakurikira Kristo. Turacyagukoraho iki niba udakuraho ibyaha? Abantu ni iki bakora mu madini, ni iki bakora mu nyigisho z'iyobokamana bigishijwe, ko Imana ishaka abantu bayoboka, ko ishaka ko abantu bayimenya. Kandi kuyimenya ni ukumenya Kristo, kandi kumenya Kristo ni ukumenya umurimo w'ubuntu wuzuriye ku musaraba Golgotha. Ntabwo ashaka abayoboke, ahubwo ashaka abantu bamumenya. Nsoza reka dusoreze ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana, ibice 16, wenda turasomamo umurongo wa 8 n'uwa 9 tugeze ku wa 10. Umutwe w'amagambo aravuga ngo umumaro w'Umwuka Wera. Ibyo nakubwiye nta ruhare rw'umuntu mu gakiza, kandi kugira ngo kakire ntabwo biri uve mu muhate wawe, kuko umuhate wawe nawe uranukuranduye. Ntabwo biri uve mu muhate ubigirira. Icyakora uko uwumva ubutumwa bwiza nuko urushaho kugira inyota, mu by'ukuri Kristo Yesu azakuhishurira. Niyo mpamvu mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 16, umurongo waho wa 8 ndetse n'uwa 9 n'uwa 10, umutwe w'amagambo aravuga ngo umumaro w'Umwuka Wera, umumaro Umwuka Wera azabagirira. Haravuga ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeze iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amategeko n'ibyo gukiranuka, kuko njya kwa Data. Agiye gusobanura ibi bintu ko abyemeza, aravuga ngo iby'icyaha kuko batanyizeye. Kuko batizeye iki? Ntabwo bizeye ko ubwiyunge hagati yabo n'Imana bwabayeho, Imana ikababaraho icyaha, ko Imana ibabara nk'abera. Kuko batizeye ko nabababariye, kuko batizeye ko icyanzanye atari kugira ngo bacireho iteka, ahubwo ari kugira ngo bakizwe, bahabwe ubugingo buhoraho. Abantu rero bazazira ko banze kwakiriza imbabazi, ko banze kwizera, abo bakomeza gushaka gushyiramo ibyabo. Uwizera uwo mwana niwe ufite ubugingo, ariko utamwizera amaze gucirwaho iteka. Amaze gucirwaho iteka. Umwuka Wera rero iyo yakugezeho aguhishurira ububi bwawe, aguhishurira ivuko ryawe ryo muri Adamu, akaguhishurira ivuko ryawe ryo muri Adamu, ndetse n'ikiritegereje n'ikirikwiriye ko ari ugucirwaho iteka. Ariko kanaguhishurira umurimo w'ubuntu wuzuye ku musaraba Golgotha, akaguhishurira ko nubwo bimeze bityo rero ubwiyunge hagati yawe n'Imana bwarabaye, ku bwa rwa rupfu rwarabaye, Imana ntikikubaraho ibyaha. Uko niko umuntu ahishurirwa, uko niko umuntu avuka ubwa kabiri. Aho niho umuntu ahererwa urwandiko rw'agatanga ka mbere. Aho niho umuntu agirirwa umwana w'Imana. Iyo umutima urubanza ijambo ry'Imana riguciriye ruhamizanye n'icyo umutima nawo gucira ukwemeza, ibyo ngibyo bikagutsinda, ugomba kubanza ukagera muri rimbukiro, ugahishurirwa ko noneho Kristo yageze, yasutse ubugingo bugera muri rimbukiro. Yaravuze ngo mfite ubasha bwo gutanga ubugingo bwanjye bukagera muri rimbukiro, nkongera nkabukura. Ubwo aho ni upfana na Kristo, ukamenya ko wapfanye na Kristo, none ukongera ukazukira muri we, ukaba icyaremwe gishya. None ukakira imitekerereze y'Imana, ugasubizwa muri ya ngobyi ya Edeni, ugasubira mu bwami. Ariko ikibazo ni ukumenya ngo
mbese wahishuriwe, mbese wamenye ukuri, mbese wamenye ko ibyaha byawe n'ubugome bwawe Imana itazabyibuka ukundi, mbese wamenye ko hagati yawe n'Imana ubwiyunge bwamaze kuba ku bw'urupfu rwa Kristo, ya mihango ukamenya ko Kristo yaguhindukiye ituro n'igitambo n'umubavu uhumurira neza Imana iteka ryose, kandi ko Imana avuze ati ndanyuzwe birahagije, nta cyawe nkeneye, nta matura Imana ikeneye. N'abagusahura nibagusahure, komeza utange ubutunzi bwawe, ariko ibyo Imana ntibikeneye, birapfobya ituro Kristo yitanze ubwe, nkuko nakurangiye kubiri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice byabo 5, ndetse no mu byakozwe n'intumwa 17 22 kuzamura. Ntabyo Imana igukeneye, we wayiha iki? Ariyo yaguhaye byose, igaha n'abantu guhumeka, igaha abantu n'ibindi byose n'ubugingo. We wayiha iki? Kibiva mu kiganza byawe byose bigize gute? Byanduye. Tumva twasoreza ahangaha, tubararikira kujya mukomeza gukurikira ibiganiro by'ubutumwa bwiza bica ku Gihe cy'Ubuntu TV, ndetse mugakora subscribe kugira ngo ibiganiro bijye bigira gute bibageraho, ndetse mubasha no gusangiza inshuti zanyu n'abavandimwe hirya no hino ubutumwa bwiza. Twe turavuze, hari abazafungura bakabasha kubona ubutumwa bwiza, ariko nawe ntuzabyihererane, ahubwo sangiza undi ubutumwa bwiza, kugira ngo iyi nkuru nziza igere ku bantu bose, kabone nubwo amatwi yamenyereye kumva inkuru mbi, niyo yumvisha inkuru nziza ayitiranya n'inkuru mbi, ariko Umwuka Wera ahari kugira ngo ibyo bintu byombi ari gutandukanyiriza, ahubwo wishurire ukuri kuri mu butumwa bwiza. Muzamenye ukuri, kandi ukuri kuzabatura, kandi umwami n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Niwinjira muri Kristo Yesu, nta teka uzacirwaho, nta cyagutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Oya, si agakiza wakiriye gatakara, kuko si agakiza gakorerwa, ahubwo ni agakiza k'ubuntu. Ijuru ni ubuntu, Imana ritangiye ubuntu, imiryango irakinguye. Uko byari bimeze ku bwa Nowa, inkuge ikugururwa, buri wese akayinjiramo, itangazo rigatangwa. Na n'ubu niko turi gutanga amatangazo tubwira abantu ubutumwa bwiza, kugira ngo bakirane ijambo ry'Imana imitima inezerewe, baryizeze imitima yabo, batuza akanwa, Imana ibareho gukiranuka. Murakoze. Mwaganiraga n'umuvugabutumwa, umukunzi w'ubutumwa bwiza, uwera w'Imana, intungane itagizwe ubutungane ku bwayo, ahubwo yatunganyijwe na Kristo. Yitwa Nsengumuremyi Frederic. Shalom, shalom.